aha ni mu mudugudu wa Kabuga mu kagari ka Kabuga mu murenge wa Mbuyeho mu karere ka Ruhango. Humvikanye inkuru uyu muturage watezwe n'abantu bataramenyekana, maze ngo bamusanga mu rugo rwe baramukubita kugeza bamugize intere. Mukanwa Referesi ari mu kigero cy'imyaka 60. Uyu mukecuru ngo usanzwe ucuruza ubushera ngahazwe nko mu Monda, ubwo yaravuye gucuruza ngo yasanze abagizi bana bibari mu rugo rwe baramukubita karava ngari kongaza kubura gitabarwa. Aba ni bamwe mu baturage batandukanye bateye muri uyu murenge wa Mbuye batubye agahomamunwa uyu mukecuru yahuye nako ko gutangirwa n'abagizi banabi, maze bakamukubita kugeza bamugize intere. Umwana yaraje arakomanga sinabasha kubyumva, none kubera iby'uwo mwana yahise agaruka saa 11 n'igice niho yaje kubimbwira. Arampamagara ndamwitaba, arambwira ati mameri ati mukecuru yapfuye. Ubwo ngubwo twahise tubyuka tuza kureba dusanga umuntu aryamye mu rugo, turamwitegereza dusanga bamukubise mu gihanga. Ubwo ngubwo nahise njya ku mugabo we hari ahiga ndamubwira nti nta nomero z'abahungu be ngo tubahamagare. Urugomo intanga rumeze nabi cyane, si ubwo umuntu yakubiswe iki umuhini nk'uko nguko ntabona n'umuntu umutabara muri izi ngo ziri ahangaha zituranye? Urusi urugo ruri haruze urusi si urundi izirasi izindi ziri hepfo hari kugeza igihe arariye hanze. Abo baturage bakomeza bavuga ko uyu mukecuru nta makimbirane yajyaga agirana na bamwe mu baturage, bamusanze mu rugo rwe maze bakamukomeretsa kugeza bamugize intere. Nubwo bamwe mu baturage bavuga ko ngo nta makimbirane yari afitanye n'abaturanyi be, hari bamwe mu baturage nabo bavuga ko ngo ari amakimbirane amaze igihe afitanye na bamwe mu banyamuryango be banaturanye urugo ku rundi. Byigeze ko bakajya batongana n'abaturanyi ariko hano haruguru bavuga ngo barangana, kuko babajije n'umwana aravuga ati kuki kwa Gahigiro batumvishe, kwa Gahigiro nyine ni iwanjye ni ku mugabo wanjye. Baramubwira ati kuki utagiye na hano haruguru inzego z'umutekano ngo zikimara kumenya amakuru zaje gutabara uyu mukecuru kugeza ubwo ngo bamugejeje mu bitaro bya Kizibere, ariko ngo biza kurangira ajyanwe mu bitaro bya Sehashika. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace uburyo yakomerekejwe ngo babona gukira k'uyu mukecuru bikiri kure cyane. Hari bamwe mu baturage batuye muri uyu murenge wa Mbuye ibagana n'umunyamakuru wa BTN TV, nabo bagaragaje ikibazo gikomeye cy'uko muri uyu murenge wa Mbuye hakunze kugaragara umutekano muke cyane cyane mu masaha nimugoroba. Ubwo hari bamwe mu baturage bakunze kwamburwa, bakunze gutegwa n'abagizi banabi abashatse kubarwanya nabo ngo bagakubitwa kakahava. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace barasaba umutekano usesuye bitewe n'ikibazo cy'abagizi banabi batangiye kuza mu murenge wabo. Banyambuye 12 nibyo twashyize nahe n'agatabo kanjye ka konte barakajyanye n'irangamuntu n'ibyo n'ikindi. Umurongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbuye Kayitare Welarisi, maze tumaza byinshi ku by'iyi nkuru adusubiza agira ati icyo uvuga ntacyo nzi giye gukora, ko nzi ko muri ako gari hari umutekano usesuye. Mu nama dukora n'abaturage rero ntabwo icyo kibazo bari bakingaragariza, ubwo ndaza gukurikirana menye ikibazo uko gihagaze, ariko kugeza uyu munsi nubwo bwa mbere mbyumvise ntabwo rwose ntabwo numva ukuntu bavuga ko hari abantu batega ari ubwa mbere nyumvise nzi ko hari umutekano usesuye. Ubwa mbere umunyamakuru wa BTN TV akoze inkuru zitandukanye muri uyu murenge wa Mbuye ziganisha ariko cyane cyane ku mutekano muke ukunze kugaragara muri uyu murenge. None bamwe mu baturage batuye muri aka gace bakomeje kugenda bataka bavuga yuko ngo mu masaha nimugoroba kunze gutegwa n'abantu batandukanye, maze ngo bakambura utwo bari bafite ngo abagerageje kubarwanya nabo bagakubitwa kaka. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, ahamerereye ndi mu murenge wa Mbuye, ni mu kagari ka Kabuga, aho umukecuru akubiswe n'abagizi banabi bamusanze mu rugo rwe maze bakamugira intere, ni mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.
Uyu muhanda uri gukorwa na Feya Construction mu isoko yahawe na karere ka Gatsibo, abaturage bawuturiye batangaza ko ari ingenzi kuri bo, gusa bakaba bahangayikijwe no kutazabona ingurane z'ibyabo byangijwe ngo kuko babyutse mu gitondo bagasanga imashini zatangiye gutengura ubutaka no gushyira hasi ibikorwa byabo, bagasaba ko bagahawe ingurane vuba. Baraje barapima gusa ntibigeze batubwira ngo tukubariye aya naya, natwe ntago twabyishimiye n'ubwo tubyishimiye. Bakoze umuhanda, bamaze gukora umuhanda, none hano badusize ku manegeka namwe murabibona. Ibitaka byaje hano mu mbuga kandi hano niho dukorera. Uri kubona nk'aha hantu niho nakorera kandi iyi niyo nzungira yonyine. None uri kubona umuhanda ugarukiye ahangaha naho nasohokera na hamwe ngira. Urabona ni mu mbuga neza umuhanda dore ugeze mu nzu. Ni ikibazo nange murebe ukuntu mwagikiza. Umuyobozi w'akagari kangarama niwe waje apimira iyi nzu. Iyi nzu yari kuba yarayipimiye mu muhanda, iyi nzu kubakwa na leta. Ngewe ubusanzwe ndi marayika murinzi. Mfite umwana bamuntu afite amezi 5 ubu kugeza ubu ngubu umwana afite imyaka 4 namujyanye muri privé ubu niyo yiga harya ubwo ruhinza ruzasohoka ruzasohokera hehe nge nicyo kintu ndemo kubaza kugira ngo ngiye mu mbarize reba nkiwe sisenyutse ni abana bigira hangaha muri mwishuri ry'irerero ry'incuke ubu ntago bagomba kongera kwiga ndabahagarika kuko ntago baza wese yaguye ko byose ninge babyikoreye ninge babyikoreye ubwo rero bagomba kugira gutenda bahagarika kugeza igihe wese nzabonera amafaranga yo kuyubaka dukora ubuvugizi hama niba nubwo batubwira ngo nakarere kishyura kagahita kabishyira mu bikorwa katwishyura kuko twangirijwe cyane abana bangiye nago babona ahantu basohokera yajya sohoka akajya mu muhanda bakamugonga nicyo kibazo ufite igitondo nasohoka ngiye kwisayidira nshungwa n'umwana kugira ngo batamugonga ibyo bintu nago numva nabishobora nawe mudufashe habe n'igiceri cy'icumi bambariye ejo bundi nzana abantu bantu ba mu muhanda barangije barambwira ngo none nkwereke ngenda njya hehere bibiti ibi nibyo nakizeho ngenda umupfakazi ibi nibyo nasize kandi hari intu zahari urugo ubu nzajya njya muri iyi nzu ndyame imodoka zimurara zinyuraho icyifuzo njyewe ashaka muri BTN muraje njya nimukurikirana ikibazo cy'uyu muhanda muturenganure baduha amafaranga urumva n'iyi nzu yanjye wenda nayisunika ikigira inyuma ariko nibura nkabonaho nanjye naraza nashyira umusaya umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ngarama Rugenga Manzi Steven yatangaje ko iki kibazo bakizi ndetse banabariye aba baturage abizeza ko bazahabwa ingurane vuba y'ibyabo byangijwe iminsi ibiri ishize abaturage barabitubwiye tujyayo no kubireba uwo twegeranyije ibintu babangije tuvugana nawe na iyo company n'akarere kugira ngo iki kibazo gikemurwe mu maguru mashya ariko hari abandi bishyuwe kugira ngo nk'igice cya Kigasha kagari bita Kigasha n'ahandi za Kabarore ndakeka abaturage barabishyuye abo rero byagiye bigaragaramo ubwo niyo mpamvu ubuyobozi tuba turi ahangaha tuba turi hagati y'umuturage n'undi muntu waza amwangiriza ikintu rero icyo twakwizeza abaturage nuko ibintu byabo byose byangijwe turabihuza tubikoreye raporo tugeze ku nzego zidukuriye cyane cyane ko akarere aribo bazishyura urwiyemezamirimo rero ntabwo bamwishyura atarabanza gukemura ibibazo by'abaturage ubusanzwe ibijyanye n'iyubakwa ry'ibikorwa remezo bifite inyungu rusange abaturage itegeko riteganya ko aho ibyo bikorwa bizashyirwa cyangwa bizacishwa mbere yuko ibyo bikorwa bitangira umuturage agomba kubanza kwishyurwa ibizangizwa n'ibyo bikorwa remezo nubwo hari naho ashobora guhabwa ingurane nyuma bitewe n'uko hari igikorwa runaka kihutirwa gusa henshi yakunze kumvikana abaturage bavuga ko batinda guhabwa ingurane yabo aho hari naho bifata imyaka iri hejuru y'ibiri gusa abadepite barutse gusaba Minisitiri w'ibikorwa remezo gushakira umuti urambye iki kibazo. Ibarushimwe biho iki Keve Christian BTN TV mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda. Aha ni mu mudugudu wa Kabuga mu kagari ka Kabuga mu murenge wa Mbuyeho mu karere ka Ruhango. Humvikanye inkuru uyu muturage watezwe n'abantu bataramenyekana maze ngo bamusanga mu rugo rwe baramukubita kugeza bamugize intere. Mukanwa Referest ari mu kigero cy'imyaka 60. Uyu mukecuru ngo usanzwe ucuruza ubushera ngahazwe nko mu monda ubwo yaravuye gucuruza ngo yasanze abagizi bana bibari mu rugo rwe baramukubita karava ngari kungaza kubura gitabarwa. Aba ni bamwe mu abaturage batandukanye batuye muri uyu murenge wa Mbuye batubye agahomamunwa uyu mukecuru yahuye nako ko gutangirwa n'abagizi ba nabi maze bakamukubita kugeza bamugize intere. Umwana yaraje arakomanga sinabasha kubyumva noneho kubera iby'uwo mwana yahise agaruka saa 11 n'igice niho yaraje kubimbwira arampamagara ndamwitaba arambwira ati mameri uyu mukecuru yapfuye
ubwo ngubwo twese tubyuka tuza kureba usanga umuntu aryamye mu rugo turamwitegereza dusanga bamukubise mu gihanga ubwo ngubwo nahise njya ku mugabo we hari ahirya ndamubwira nti nta nomero z'abahungu be ngo tubahamagare urugomo intanga rumeze nabi cyane si ubwo umuntu yakubiswe iki umuhini nk'uko nguko ntabone n'umuntu umutabara muri izi ngo ziri ahangaha zituranye urusi urugo ruri haruze urusi urundi izirasi izindi ziri hepfo hari kugeza igihe arariye hanze abo baturage bakomeza bavuga ko uyu mukecuru nta makimbirane yajyaga agirana na bamwe mu baturage bamusanze mu rugo rwe maze bakamukomeretsa kugeza bamugize intere nubwo bamwe mu baturage bavuga ko ngo nta makimbirane yari afitanye n'abaturanyi be hari bamwe mu baturage nabo bavuga ko ngo ari amakimbirane amaze igihe afitanye na bamwe mu banyamuryango be banaturanye urugo ku rundi byigeze ko bakajya batongana n'abaturanyi ariko hano haruguru bavuga ngo barangana kuko babajije n'umwana aravuga ati kuki kwa gahigiro batumvishe kwa gahigiro nyine ni iwanjye ni ku mugabo wanjye baramubwira ati kuki utagiye na hano haruguru Inzego z'umutekano ngo zikimara kumenya amakuru zaje gutabara uyu mukecuru kugeza ubwo ngo bamugejeje mu bitaro bya Kizibere ariko ngo biza kurangira ajyanwe mu bitaro bya CHK bamwe mu baturage batuye muri aka gace uburyo yakomerekejwe ngo babona gukira k'uyu mukecuru bikiri kure cyane hari bamwe mu baturage batuye muri uyu murenge wa Mbuye ibagana n'umunyamakuru wa BTN TV nabo bagaragaje ikibazo gikomeye cy'uko muri uyu murenge wa Mbuye akunze kugaragara umutekano muke cyane cyane mu masaha nimugoroba ubwo hari bamwe mu baturage bakunze kwamburwa bakunze gutegwa n'abagizi banabi abashatse kubarwanya nabo ngo bagakubitwa kakahava bamwe mu baturage batuye muri aka gace barasaba umutekano usesuye bitewe n'ikibazo cy'abagizi banabi batangiye kuza mu murenge wabo banyambuye 12 nibyo twaje nayo nahe n'agatabo kanjye ka konte barakajyanye n'irangamuntu n'ibyo n'ikindi Umurongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbuye Kayitare Welarisi maze tumaze byinshi kubyiyi nkuru adusubiza agira ati icyamere nkubwira cyo icyo uvuga ntacyo nzigiye gukora ko nzi muri ako gari hari umutekano usesuye mu nama dukora n'abaturage rero ntabwo icyo kibazo bari bakingaragariza ubwo ndaza gukurikirana menye ikibazo uko gihagaze ariko kugeza uyu munsi nubwo bwa mbere mbyumvise ntabwo rwose ntabwo numva ukuntu bavuga ko hari abantu batega ari ubwa mbere nyumvise nzi ko hari umutekano usesuye ubwa mbere umunyamakuru wa BTN TV akoze inkuru zitandukanye muri uyu murenge wa Mbuye ziganisha ariko cyane cyane ku mutekano muke ukunze kugaragara muri uyu murenge none bamwe mu baturage batuye muri aka gace bakomeje kugenda bataka bavuga yuko ngo mu masaha nimugoroba kunze gutegwa n'abantu batandukanye maze ngo bakambura utwo bari bafite ngo abagerageje kubarwanya nabo bagakubitwa kakaha Iyi ni BTN TV ngendi mahoro Samsoni ahamerereye ndi mu murenge wa Mbuye ni mu kagari ka Kabuga aho umukecuru akubiswe n'abagizi banabi bamusanze mu rugo rwe maze bakamugira intere ni mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo